Yes, reka nongere kubasuhuza kandi mbifurize gukomera ndetse no kugubwa neza mwese mwahisemo kuzajya mubana natwe mu ruhererekane rw'amakuru ndetse n'ibiganiro bya sport tubategura ndetse tukanabagezaho umunsi ku wundi rw'agaciro kenshi cyane kandi uruwo kubahwa wowe wahisemo kuzajya ubana natwe ni byiza cyane aho dukurikira uherereye mu mpande enye z'igihugu zigiye zitandukanye amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba iburengera bwaryo ndetse no mu mujyi wa Kigali abari hanze y'u Rwanda muri United States hariya muri leta zigiye zitandukanye California, New York, Florida tugenda tubibona ko mudukurikira kandi muri benshi bitekerezo byanyu muduhereza kuri ya nimero yacu ya WhatsApp twabahaye turabibona rwose n'abaduhereza ubundi butumwa buri private tugenda tububona turabashimiye cyane nshimira Kazungu uri muri uri Florida unyihanganire rwose wambwiye ko ntagomba kuvuga igikorwa cy'ubutwari cyane wakoze ariko reka ngusuhuze ugubwe neza n'abandi bose bari hirya no hino ku isi impande zose mvuze ndetse nizo ntavuze muri abagaciro kenshi cyane kandi muri abo kubaho tugiye kwinjira nabo turebere hamwe amakuru ariho aravugwa mu mupira w'u Rwanda ndetse no mu nguni zose zigiye zitandukanye uyu munsi rero nta kindi kiriho kiravugwa uretse ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi ekipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi yakinye umukino ubanza wo gushaka itike igikombe cy'isi 2026 inganya na Zimbabwe ubusa ku busa kuri y'inshuro rero kuri uyu munsi n'ubundi kuri stade mpuzamahanga yahuye yara mu karere ka Huye muri wa mugi nyine w'abanyabwenge baraza kuba bakiye ekipe y'igihugu ya Afrika yepfo ni umukino w'ishyiraniro umutoza Trosten Frank Spitrer yamaze kubona ishusho y'abakinyi agomba kuzifashisha ibyo byatumye asezerera abakinyi bagira kuri batanu ngiye kuza kuba nkubwira gusa nanone kandi nkuzaniye 11 bagomba kubanzamo nta gihindutse bitewe n'imyitozo uyu mutoza Trosten Frank Spitrer amazi miss akoresha aba bakinyi ni 11 rwose bata impinduka zigomba kubamo ni nkiya yego ni probable ariko ndatekereza ko ari nabo bagomba kuza kuba babanzamo rwose nta gihindutse gusa ni probable lineup tugiye kubarebera hamwe ariko nanone kanze nkubwire ko umu Umutoza w'umudage yahamagaye abakinnyi bagera kuri 30 agomba kwifashisha mu mikino ibiri uwa mbere warangije kuba ukinwa nyine mu gushaka itike y'igikombe cy'isi 2026 harimo uwabaye tariki ya 15 bakinye na Zimbabwe banganya ubusa ku busa ndetse n'uwo bari gukine uyu munsi ku itariki ya 21 gushyingo na Afrika yepfo mu bakinnyi bari bahamagaye imbere iyo gukina na Zimbabwe yari yasezereye abakinnyi babiri harimo Mugunga Ive ndetse na Iradukunda Eritatu wamukura Victory Sport Mugunga Ivenu wa Kiyovu Sport rero nyuma y'umukino yanganyijemo na Zimbabwe busa ku busa ku iteke ya 15 gushyingo rero umutoza yahise asezerera abandi bakinnyi batanu ngo kuko atarabafite mu mibare ngo y'umukino ari buze gukina uyu munsi na Afrika yepfo ku isonga rero hari umunyezamu wa Kiyovu Sport nze y'u Rwanda Jimmy Jihad ndetse na rutahizamu wa Police Football Club Mugisha Didier rero yanamaze gusezerera icyo gihe murabyibuka yahise asezerera abandi bakinnyi batatu bakinira APR Football Club yahise abakimbiza rwose abacisha mu bigori harimo uwitwa Ishimwe Christian defanseri Ishimwe Christian nige na Crema umudefanseri ukomeye cyane rwose udashidikanywaho ndetse na kwitonda Arebaka ubwo nyine mbanje kukunyuramo mu bakinyi basezerwe kugira ntaza kukugezaho lineup wababuramo ukadutemeraho utwatsi ngaba ngaba ko mwabasimbutse kubyeye ka bakinyi yasezerere nyuma batanu ari mu Gisha Didier ndetse nanze y'u Rwanda Jimmy Jihad abo nibo yasezereye ndetse na Ishimwe Christian wa APR nige na Crema wa APR ndetse na kwitonda Arebaka gusa nanone nubwo yarekuye aba bakinyi hari izindi ntwaro yakiriye izindi ntwaro zigera kuri 3 harimo Mugisha Bonere Casemiro ndetse na AS Murasa nyine akinira Mugisha Bonere akinira ikipe ya AS Murasa yo muri Tunisia yakiye Yves Hendrick Walaudi Molonbeek yahari mu gihugu cy'Ububiligi nanone kandi yakiye Maxime Wensemuzi wa Unio Segrohioze yahari mu kiciro cya mbere mu Bubiligi uyu ni umuzamukiri muto ya cyane niyo ntwaro nizo ntwaro 3 yaje kuba yakira rwose arazakira azihereza ikaze ati muze mwigaragaze mu buryo bukomeye cyane reka nkubwire ko uku gusezerera aba bakinyi ntabwo kwigeze kuvugwaho rumwe n'abanyamupira bagiye batandukanye umutoza aravuze ati n'uburyo wasezerewe mu Mugunga Ive ndetse na Eritatu ntabwo
ari uburyo buri kiriya bufatika cyangwa se busobanutse niko abanyamupira benshi bagiye batandukanye bakomeje kugenda babigarukaho mu buryo bwabo bigiye butandukanye. Rero umutoza Trosten Frank Spitreri ahamagara ikipe ya mbere ntari we wayihamagaye yabifashijwemo n'abatoza bungirije ndetse no gupanga 11 siwe wayipanze yabifashijwemo cyane kuri ku kigero cya 80% n'abatoza bungirije gusa kuri iyi nshuro uyu mwanya 11 tugiye kubagezaho bose nabiteguriye n'umutoza Trosten Frank Spitreri kuko imyitozo ari haba izo twabonye kuri Kigali Pere ni lineup n'abantu mwe mpuriraho n'abanyamupira benshi bagiye batandukanye bamaze igihe muri umupira w'u Rwanda ndetse banawugezemo mbere yuko tugira muri uyu mupira. Reka mbakugezeho tera gatebe neza mwizamu ni Ntwari Fiacre wa Galaxy yo muri Afrika y'Epfo araza kuba kina na ikipe y'igihugu irimo Ecrebe akinamo. Ntwari Fiacre ni uruca abana bari mwizamu. Aba defanseri ni bane ni Fitina Omulenga wa APR Football Club, Imanishimwe Emmanuel Mangwende, Mutsinzi Onjimi araza kuba ahabaye ndetse na Manzi Thierry niyo defense ya bane. Mu kibuga hagati niyo Nzima Olivier Sefu ndetse na Bizimana Jihad, Muhire Kevin Luni araza kuba ahari neza cyane. Mbagusubiramo mu kibuga hagati niyo Nzima Olivier Sef, Bizimana Jihad ndetse na Muhire Kevin. 11 rwose tubona mu mboni zacu dusigaje attaque. Ese ni bande bagomba kuba bashaka ibitego kuri iyi nshuro? Nge ndiho ndabona musore rwose Mugisha Gilbert barafinda araza kuba hari ku ruhande rumwe, rundi ruhande rumwe ruraza kuba rucaho uyu musore ukina hariya muri mubarabu byiringiro rage araza yarantorotse byiringiro rage araza kuba haca hariya kuri pointe uwo baraba bashakira imipiriva mibitego cyangwa se uraba wataka bimariramo nuruca abana. Uyu musore w'i Musanze ukina muri APR Football Club uyu waturutse inyakina mu byibushye w'ibitsatsi ufite umusatsi nta wundi mvuga nshuti inosa rwose araza kuba ari kuri point. Ngabo 11 rwose ba Verite TV bagomba kuza kuba bahagaze mu kibuga bacacambuwa neze ikipe y'igihugu ya Afrika y'Epfo. Ya ibitekerezo byanyu birayobora muraza kutwandikira hasi muri comment mutubwira ati nyamaze hano muba mwashizeho kanaka cyangwa se lineup ni ingiyi turayemeye. Mukomeze mugira ibihe byiza turabashimiye. Iyi ni Verite TV turaza guhana izindi update nyinshi kugeza mpaka match irangiye turabashimiye.